Alabama. Confidence. Naye umukuru Chaiman yambadde uyinza sewe Chaiman cha bamugenda maso munna yena maso ije sokera dara ku rukiko rwayo ibifoto bicyajura ku rukiko rw'icyaro abantu fena ba makinge makinge barakisizoni utegeje twakubirize RDC yatugamba fope ukora tutani kukuronda ukujuza akakiko kafe okay. Yari Chaimani bane gatumba gwe yafuza batambira murage tegeje defense sura kanari bwe yare kurira agenda senze na maso tuza uli defense mukya kimuna tushonye twaji banjurira ngamangu nabade simumanyiza kaka nindu bachi dawo nimutewe ta batuyame ku gakiko ka usalama utegeje na yesonge singa umukuru bake dawo nimutewe ta bahita kujya mu rukiko rw'icyaro tebakora ki bajya njagara mu nyambe tumujye mu bwesigwa urwariro mwe njagara ubiwanga otyo babora burukara awa bibigango fena fena njagara rugendo teaching ubwo teaching were tumuje muki ubwese kwa ronde tata samansa ate nabacha kugushinga bashi dawo ni bubu chokago noja mu rukiko rwe cyaro no tabare nabareka difference genu mere genu tabati dawo ni mukiri yango yenda kuotanga yo n'eke nsaba ubutanswaza fena tu yeke tetuja kuvamu tegede turoleta ta kubikiko ankutengwa omara bwako bana kwa dadu banga bakate jangu jangu ani kawa lo kawa tola lo kogere obata kari kugachiko tubulire enfaja no mukuru felix kawesh mwetu Mwage mwaga ngari mwa maraya kwewe ya kege mwa Korabote Kale sisi ya maraya Kwa sanyo lichiko nukua kwa kwa buka Ya maraya Kwa kwa mba Mchewa nge Mchewa chewa Kwa kwa mba wale Tekuri kwa maraya Kwa kwa tesebo Kwa sanyo lichiko nukua kwa tura Ngam Ngaba kachiko Kani Kimikono tumazo kujuza Gwenye mtewe tatu genda Ugeze gwa kubaka kimwe samasa yagena gufuka chairman wa usalama tukuje ko tukuje ko kwa gisako kisiba kiyimba asana genda ranga umukaza genda ranga nange mujye mu rushiko rwe cyaro atemwe te mujye ku mutarabika ko kimura rwe cyaro wacyabo wenda bigenje muri ngo I'm going to go to the house. Mujamu kuchiko ngatembera mukampara mukibuga bwe muri ito ndija nawo lwechalo murutwale ya kangurumira atenye kangurumira nayo chakuni murutwale